Bamwe mu bakorera ubworozi bw'amafi mu kiyaga cya Muhazi ndetse no mu nkengero z'icyo kiyaga bavuga ko ngo babangamiwe n'ifi nini zizwi nk'impamba zabateje igihombo bitewe n'ayo mafi arya udufi duto bikaba bivuze ko ikigo gishinzwe ubuhinzi n'ubworozi cyabafasha kubaha umurama w'amafi bakongera bagatera ayo mafi. Juventine Murangije Maria yadutegura inkuru irambuye. Aha turi ni mu kiyaga cya Muhazi, ni kiyaga kigabanya akarere ka Gicumbi, aka Rwamagana, aka Gatsibo ndetse n'igice kimwe cy'akarere ka Gasabo. Abakorera uburobyi muri iki kiyaga bavuga ko bugarijwe n'ikibazo cy'impamba zirya amafi matoya azwi nka terapia, ku buryo umusaruro wabo ugenda ugabanyuka umunsi ku wundi. Mbere twagize umusaruro mwiza, twicamo toni ebyiri nizo twabashije gusarura, ariko ku bwa kabiri twongeye gutera 2,500. Impamba zacukuye ibyuzi zihuza amazi ajya muri Muhazi, isamake zibasha kugenda, ntitwabona umusaruro mwiza. Twavanyemo ibiro 753, nibyo byari byasigaye mu byuzi. Urumva igishoro twatanze n'imbaraga twatanze, twari twiteze umusaruro, ntago twigeze tubona. Twagize ikibazo tugira ngo baratwibye kandi ntawatwibye. Impamba nyine nazo ni impamba zirakura cyane, zo zikaba nini, nazo zishobora kurya udufi dutoya, ntabwo zijya amafi manini. Bavuga ko bo batangiye gushaka igisubizo cy'uko bahashyize impamba, gusa bifuza ko labo yabafasha kubona umurama w'amafi bakongera bagatera kuko baguye mu gihombo. Kuri izo mpamba nitwe tugomba kwirwa kugira kuzirwanya, dushaka aho zororokera kugira ngo zo kugera ku byuzi turwanya aho zaca. Nka labo nuko dushakira imbuto nziza yo kongera gutera abana b'amafi mu byose. Umuyobozi mukuru wungirije mu kigo gishinzwe iterambere ry'ubuhinzi n'ubworozi Dr. Solange Uwituze avuga ko bagiye gutangira gukurikirana iby'iki kibazo kuko batari bakizi. Ubundi ntabwo bikunze kubaho ko impamba irya amafi yo mu byuzi, na cyane cyane ko ibyuzi ubundi biba birinzwe, ibyuzi biba bifite ingero zigereranyije kandi zibifite gikurikirana. Ni nayo mpamvu ari byiza ko tuza kubanza tukagerayo tukareba icyaba cyarabaye koko. Ni impamvu yaba yarabiteye, niba se ari uburangare bwa ba nyiri ibyuzi cyangwa se niba ari ibyago koko bagize, ntako batagize ariko impamvu ikanga ikabonera. Raporo ya Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi igaragaza ko umusaruro w'amafi mu Rwanda wiyongereye, nk'aho mu mwaka ushize basaruye toni 41,664, ukaba ugeze kuri toni 43,560 muri uyu mwaka. Iyi raporo ikaba igaragaza ko uburobyi bw'amafi bukorerwa mu biyaga 17 n'imigezi 4 mu turere 15 binyuze mu makoperative. Kuba impamba zarariye amafi yo muri iki kiyaga byagize ingaruka nko kuri koperative ya Kowagi ivuga ko yahombye hafi 1,500,000 mu kwezi kumwe, bitewe n'uko izi mpamba zagiye mu byuzi byabo zikarya amafi bari barashyizemo. Juventine Murangije Maria ku kiyaga cya Muhazi.